Cyanjye cya mbere, abandi bantu iyo babyaye barabyibuha baka wowe uri kuri taille ahubwo navuga nzima kurenza niyo wari uriho ukiri umukobwa. Ni ibanga cyangwa ni ikibazo, bimeze bite? Navuga ngo ni ibintu byikoze, nanjye nisanga bigenze gutya. Ariko abamama benshi barambwira ngo bijya bibaho. Mbere nabanje kugira ngo ni uburwayi wenda naba ntazi, ariko barambwira ati hari ubyara akananuka bitewe n'uko wenda yabuze appétit. Bakampereza urugero ati ubundi umugore yabyaye aba agomba kurya nka kane ku munsi. Gutya, ameze gutya, anirigata intoki. Ubwo ntabwo uba inshuro yanyweye. Niba yariye kane ku munsi, urumva nyine uba ugomba kubyibuha. Cyo Hari bya igihe bintu mbivuyemo kate. Hari igihe nyine ubyara bikanga, appétit ikabura, n'ubundi ukaguma kuri rythme wari uriho. Wowe Ukarya niko n'ubundi. byagenze Njye cyangwa nuko byagenze. Wabuze appétit? Nabuze appétit nyine, nkarya kabiri ku munsi. Nk'ibisanzwe. Nk'ibisanzwe. Kandi unaproducinga ibindi. Ubwo iyo umuntu yabyaye, of course aba ari guproducinga n'ibindi bintu ahereza umwana kameme. Ni ukonsa. Uba ugomba kurya kenshi kubera ko nawe uri buze kuvamo ahubwo ibindi biryo. Bituma nywa kenshi, ariko ntabwo ndya kenshi. Bo ni ukuvuga ngo, ariko ngo amazi buriya ngo agira umubiri neza, biri kugaragara niba unywa kenshi, ni ukuri kw'Imana. Urakoze. Urumva? Urashaka kuvuga yuko anywa cyane cyangwa anywa amazi menshi? Buriya rero unywa cyane hari n'ibindi akora cyane. Reka dukomeze.